aho uzagaharura ngo Imana ngo ramutubye ngo abantu bazakenyuka Nijyawishe abantu mu Rwanda se yabonye ari ngiye gikenya abicenda kare bari muri gereza bibikenya yabonye fa bari wagikenya kizakenyuka Mwana afutse jabo ndi bibiri na kangahe nje fa ni gihe cyo gukenyuka kumurusha ni wagikenya ho Vava nokuri nje ndumva nokuri wa Yewe nonje ubwire ngo umugara wa marionette imbwa za pastoro zitagira ofisi zibarizwamo zikaba zitagira usengero zikaba zitarimitswe ngo zirahije Izi kandoreke kandi kindi kintu nabwira Dorimbogo nikiye atanagarukiye aho ngaho vuba bitatinze ariho umwuka wo gukenyuka Senu mama garasi nzita nureba nabi tukahura naramukanye kamere tuzanamerana na yantaye kimwe nuri ya mugore wa mugore nkwaye gasopo Njangwaye gasopo ni uvi wawe ukatesha urubyaro rwawe n'umugabo wawe ukaza kwiruka ukora abantu nkaho wafashe abantu bazahabu mu kanwa kawe ngenda kwisabye kandi uze kunera umwaka muri uko kwa mbere ubona papa yakenyuka kuko mwabivuze Oya ariko nibwo mu pasteur Imana yamubwiye yamubwiye wari ni ukizu uzakibwire ngo papa yarafuze ngo ntago azakenyuka kuko wabivuze Shafafaga kwiriye n'ukuri kwisubiraho kabwira abantu Nisubira hikize ugenda umubwira uko nkutumye singize sinyana ro kukimenya ariko icyo nsito kiri mu bantegera urumva kiri mu bantegera uzakibwira ngo vava yavuze ko atazakenyuka kuko wabivuze Avava nk'ubu nk'umugabo wawe muzashaka narimo Mugabo senyabaki Umugabo nyabakira urandi mugabo nyabaki imbwa y'umugabo gusa Ura mukobwa yavuze ati karabago hari nimbwa mu mugendaho yavuze ukuri Uvuze yuko ura mu pastor ari Atarimbwa se kirani iki nibura nimbwira moka abantu bakamenya ko bashura baje Wowe nzakenyuka wowe mu muryango wawe mwabaje gukenyuka no kongo Nimana ngo yabimubwiye Agire bona ana shinzo mwoyo mu ntebe arangije abari shikuye nanjye arande Nukuri kw'Imana reka mugire Usibye no kubira imbwa kazi nini gikenya ahubwo Ikinya ufurasanya abaki ura mugore urabona ubwe ntacyagira ari mukuru ngeza aba ninge uzakimugiraho ubundi ni wihesha agaciro basakaguha nutihesha agaciro ninde uzakaguha mwese ko mugutukana gutyo mu rukuru akorade yambye ati ngwina umugutamurureho ati ngwina mugukure huriya mugore ntacya kugenda akubaza rero mugura kwanje na Bruce Meredith niba byara kunungutuye wamabyeye wazakoze igihangano cy'ubuzanako wakica mwenye kiciwerewere mugani wakanyombe wazakoze indirimbo iguhuzanako kona nahujwe nawe nitangaza makuru narihuruje njya kumureba ngiyewe nababwe ngo nagira umuntu nera umwaka muri uku kwambere nuko rimbasabye imbabazi noneho sasa wabajwe nuko twarimbiza debet ubu tuje kuririmbiza president rakata maze nanakubwira noneho nungukira icyarimwe ubu tujye gukora iza matora za muzehe azununga nukirerimwe noneho sasa yambwiye utuntu tubiri kano kubwire akantu kambere ati Uzuko cyaje mu kiganiro rambwiye uti aho kugira ngo Jennifer gutume nyine iri ya mbakazi igituka Baratina ye kunukira umubyeyi nuko twumvikana ibintu nibibiri basi murekiraho muramu wanje niwe wavuze ngo umubwire uri ya mugora turekere umubyeyi musaza wanje na bati kira gitutse niba ari mama yagitutse ngiyewe mu minota 2 nari kuba mucetse inshi nk'eshatu bakuru banje nabo bati mujye muhura mutongane mutuvire kuri mama Icyo musabyeho imbabazi n'umubyeyi wanjye. Naho ibyo akora byose byaza avuga ngo vava ngo indirimbo ye ni comedy azakora itari comedy ayereka abanyarwanda. Nanjye mbasabye imbabazi basi nimwongere gutukana gutyo. Uzavuga nzavuga, uzaceceka nceceke, uzanyuma hanzanyuba, ha uzanyanga nzamwanga, uzankunda nzamwanga. Uziko umugabo namwite imbwa ko umugore ntategeka kumwita ibyo bintu mu mutukana. Nakubwiye ngo sibye no kwimbwa kazi nini uriya mugore nini diamond imbahuko wayarambwiye njya kumurika muri nyina icyo nzajya kureba muri nyina n'igiki sibye ko nzi ko twese ariho twaturutse ikindi nzajya kureba mu maguru y'irambwa kazi n'igiki urongera